wa ariku wa ra hatu uzahiya bari ka hatu se biremewe gutanga zaka mbere y'igihe arahambirira wasalatu wasalamu ara rasirira badu zaka mbere y'igihe cyagenwe ahangaha ni ngombwa ko tubanza kumenya ngo niryo ari igihe cya zaka kigerera kugira ngo umuntu amenye ngo niryo ari mbere y'igihe cya zaka igihe cya zaka ni igihe umutungo wa zaka umaze igihe kingana n'umwaka n'umutungo wa zaka ahangaha hari benshi babyibeshyaho bakabibara nabi bagira ngo ntabwo bari bagera mu bagomba gutanga zaka kandi basanzwe barimo bityo akabarira ku bucuruzi atangije uyu munsi ariko akirengagiza ko hari undi mutungo yari afite kuri banki yaba yarawuzunguye yaba ari impano yahawe yaba yarawutoraguye waba ari ikintu yagurishije akawubikaho akagira ngo wowe ntabwo urebwa ikirebwa ni bwawe ubucuruzi atangije muri wa mutungo yari asanzwe afite ahangaha uba wibeshye aba ari n'ikosa kubera ko umutungo wa zaka utangira kubarwa cyangwa se igihe cya zaka ni ukuvuga ngo itangira kubarwa uhereye ku mutungo wa mbere na mbere ugize mu mitungo yawe tutitaye kumenya ngo wawukuye mu murage cyangwa ni impano wahawe cyangwa ni ubucuruzi wakoze cyangwa ni icyawe wagurishije cyangwa ni amafaranga watoraguye uko byagenda kose ni ukuvuga ngo amafaranga ugize bwa mbere utangiye kubara mu kugira amafaranga amafaranga akagera ku gipimo cya zaka akagera ku gipimo cya zaka iyo ageze ku gipimo cyazaga ahangaha nibwo utangira kubara umwaka nibwo utangira kubara umwaka biba bite urugero umuntu afite inzu akodesha ibihumbi ijana hanyuma akagera n'impano yahawe y'ibihumbi magana atatu akagera n'umurage yahawe urugero w'ibihumbi magana atatu ni ukuvuga ngo icyo gihe uyu muntu afite amafaranga ibihumbi magana arindwi ibi kugera kuri magana arindwi ibi kugera kuri magana arindwi ahangaha na mbere yaho kuko ubusanzwe iyi rya zaka nibura iri hagati y'ibihumbi magana atatu na mirongo itanu y'ibihumbi magana ane iyo akigera kuri ayo mafaranga atangira kugenda abara hanyuma aya mafaranga arazamuka cyangwa se akaguma hari cyangwa se akamanuka iyo azamutse ibyo nta kibazo iyo agumye hari nabyo nta kibazo iyo amanutse akamanuka akajya munsi y'igipimo cya zaka cyagenwe ni uhanga w'umutungo wo gutangiraho zaka ari urugero twafatiye ku bihumbi magana ane iyo agiye munsi y'ibihumbi magana ane ni ukuvuga ngo ubwo umwaka wa zaka uba upfuye iyo yongeye amajije kugera urugero kuri ibihumbi magana atatu hanyuma akabona umwe ibihumbi magana abiri bikaba magana atanu wa munsi yinjirijeho bya bihumbi byatumye agaruka mu gipimo cya zaka arongera agahita awuheraho abara hanyuma agakomereza aha ngaha aha bisobanuke ko urugero nk'umucuruzi amafaranga afite arayabara n'ibicuruzwa afite akabibara nibyo agiye kurangura akabibara kuba urugero yaba yarafite amafaranga miliyoni ebyiri akazirangura Akazira ibicuruzwa zose ntao byitwa ko avuye umaka ko kuerako aranguye nabyo ni umutungo zaka ishingira ku kumafaranga ahubwo ishingira kumafaranga n'ibindi bifatwa nkamafaranga iyo byagenewe ubucuruzi naho iyo bitagenewe ubucuruzi bindi bifatwa nk'amafaranga bitagenewe ubucuruzi ibyo ngibyo ntao bibarwa muri zaka urug rramutse yaguzemo inzu yo kubamo cyangase akaramomurimwoguhinga cyna kamo ikibanza cyo kubakamo inzuwaik zacyae umuimkwuguaugi bonamwungur azawumuhe cyana izu akayubaka kugira nbona uyigura azayigure ku giciro cyo hejuru aha ngaha icyo gihe abakiri muri wa mubare waba agomba gutanga zaka arakomeza akabara zaka yuzura nyuma y'umwaka nyuma y'uko umuntu ageze ku gipimo ntago zaka ibarwa buri faranga ukwaryo ntago zaka ibarwa buri faranga ukwaryo ngo nk'uko twatanze urugero ngo niba yari afite urugero miliyoni yari abitse kuri konte haca iminsi akagira umushahara uzajya umuha ibihumbi ijana ku kwezi ngo buri faranga ajye aribara ukwaryo ahubwo iyo amafaranga aje asanga igipimo cya zaka ayo yose yinjira muri zaka hari n'ayo ushobora gutangiraza aka amaze umunsi umwe gusa mu mufuka wawe nko kuba urugero zaka yuzura ku itariki ya mbere z'ukwa mbere hanyuma ku itariki makumyabiri n'icyenda z'ukwa cumi n'abiri cyangwa se mirongo itatu z'ukwa cumi n'abiri ukinjiza amafaranga mu mutungo wawe ayo ngayo ejo mu gitondo umunsi waza ko iyo ayo ngayo uba ugomba kuyatangira zaka ayo ngayo uba ugomba kuyatangira zaka kuko aba asanze igipimo cya zaka bityo akagendana n'ayandi hanyuma niba byasobanutse neza ku kijyanye n'igihe cya zaka kuva umuntu abonye igipimo cyagenwe kugeza umwaka wuzuye aha gutangaza ka mbere yaho harimo ibice bibiri igice cyambere niukuba umuntu aribwo akinjira mu gipimo cy'abatangazak uyungyu ntao ari byiza ko atangaza k mbere yuko umwaka urangira kubera ko iyomwaka utararangira ntao ayagategetswe gutangazak bityo abasabwa kureka umwaka ukabanza ukuzura akajya mumubare w'abatangaza k gtsnn waka ishaka agatanga ka y'umwaka ukurikiyeho ashingiye ku gipimo afite hanyuma iyo atanze zaka y'umwaka uri imbere mbere yuko awugeraho iyo yu umutungo wiyongereye ntabwo tumubwira ngo ku mutungo umutungo ne, e miion miliyoni eshanu ngo bityo urim ideni rya miliyoni ya iyo itanze mbere y'igihe cyayo icyo gihe umutungo wiyongereye ubarirwa ku yindi zaka izaziri imbere yawo y'umwaka ntago ubarirwa kuri ya yindi yatanze hanyuma nanone kandi nanone kandi iyo umutungo ugabanyutse cyangwa se agahomba ntago aza kuba yahaye zaka ngo abwirengo umuntu usubizeho amafaranga kuko nene abahaye zaka umwaka utaragera none umwaka ugeze narahombye nanjye nke neza bityo ngo aze kwishyuza amafaranga bityo kuvuga ngo gutanga zaka mbere y'igihe byemewe kuri wa muntu umaje kwinjira mu mwaka wa zaka umaje kwinjira mu mwaka wa zaka no kuvuga ngo zaka imeje kubitegeko kuri we agatanga zaka mu gihe kiri imbere nyuma yaho ngaho biremewe ko umuntu ashobora gutanga zaka mbere yuko umwaka we wa zaka wuzura biremewe ko umuntu atanga zaka mbere yuko umwaka we wa zaka wuzura ku mpamvu ariko zigaruka ku nyungu z'abakene ku mpamvu zigaruka ku z'abakene hanyuma nanone ntibibe ari amayeri yo kugira ngo akwepe zakanyishi kunyungu z'abakene urugero niho kuba hari abakene bakeneye e, zaka ariko zaka ye ikaba itaragera kandi akabona ibyiza yayibaha ubu ngubu kugira ngo ibaramire hanyuma akayitanga mbere yuko wenda urugero umwaka w'uzura uh, habura amezi atatu cyangwa se atanu uh, ibyo ngibyo biremewe uh, nanone ku z'abakene ni nk'igihe ashobora kuba ari mu bihe by'ibiza hanyuma agahitamo gutanga yaza akayi yagombaga kuzatanga nyuma y'amezi atatu cyangwa se ane akayitanga uyu munsi kugira ngo iramire abantu baremerewe cyane kurushaho igihe nta mutima wo gutanga isodaka afite kuri abo ngabo hanyuma no ku nyungu ze zishingiye kuri ibada nko kuba urugero yatangaga aka urugero mu kwezi kwa gata kwa cumi hanyuma agahitamo kwitanga mu kwa cyenda muri ramadani kubera ko agaciro k'ibikorwa byiyongera cyane cyangwa se zaka yitangaga mu kwa kabiri agahitamo kwitanga mu kwa cumi n'abiri mu minsi cumi ya mbere ya Dhulhijja kubw' agaciro k'ibikorwa bikozwe muri iminsi hanyuma icyo twavuze ntibibe ari amayereyo kugira ngo akwepezaka nkokuba yaba azi ko wenda urugero ukwezi gutaha azinjiza umutungo mwinshi mitungo ye kandi zaka izarangira mu mpera z'uko kwezi bityo kugira ngo atayitangira zaka agahita avuga tireka ntange zaka y'umwaka uyu munsi kuberako ko uyu munsi afite miliyoni urugero eshatu agiye gutangira zaka yari afite icyizere cy'uko hari miliyoni icumi zigiye kwinjira mu mwaka mu mutungo we mu kwezi gutaha kandi ari nako kwezi zatangamo zaka bityo kugira ngo atazatanga zaka ya miliyoni cumi n'eshatu agatanga zaka ya miliyoni eshatu uyu munsi mbere y'uko igihe cya zaka kigera iyo bikozwe gutyo zaka ye ntago iba yemewe aba agomba kuzatangira n'izo miliyoni icumi ashingiye kuri wa mwakawuzaka kubera ko yari ashingiye ku manyanga anashingiye no ku mayeri ariko iyo byari umugambi mwiza nta kibazo afite hanyuma ku bw'amahirwe akagubwaho n'uwo mutungo icyo gihe heza akaye iba yatanzwe wabuhamya